Ariko simurambona. Wabanza ukareka. Kasongo yeye. Kasongo. Uracyari niba nta muntu urahagera, reka nicare ntegereze ndebe da, wenda ahari baraza. I don't want peace. I want problems always. Inama yatangiye. Kandi ndabona barimo baraza biyongera. Beti Musafa akira, ndakwemera, aricara. Inama yatangiye. Wapi mani, ndabona haje abantu bakeya, simba bari buze, wapi se? Ariko ndabona barimo baraza. Dore n'abandi. Inama yatangiye ryari? Ntabwo iratangira. Ntabwo iratangira, baracyari, noneho barazibuye iminota mikeya. Reka turebe ni saa ngapi. Ariko bari numvise buri gisambo ntukuremo. Bagiye kwandikamo ngo uje uyipara, nanjye mbe ndeba comedy ziwe. Nguji yipaye se ni ibintu mwihaye se ni nguji yipaye ibiki se yanjye si ubwo nguji. Ya nguje uyipara. Nguju ngurube cyane ni nguju cyangwa ni nguju? I want problems always. Reka, mfite amatsiko yo kureba ngewe nyereka nawe, reka ndazifite, wigira ubwoba. Ndabona harimo agapasi wanjye. Bose ko mbona abandi bari gutinda mu nama. Ni ucyo ujya. Wowe unyumvire wa muntu. Niba Nta nakubwiye ngo amafaranga yawe nzayaguha, hari ikindi kintu wumva ushaka? Ndakwiyamye wa mbwa, ntuzongere no kunyinisha. Reka mbaho, nuwashaka ugumane ntabwo afite n'undi. Niba ngeze mu nama wowe ukajya kumbwira ibintu wumva, ni gute? Ni gute? Kajya bababwira ni ibi ngibi. Ubu ngubu mwavuga gute ko urubyiruko rutuye mu murenge wose hashobora kubonekamo abantu batatu mu nama y'urubyiruko 300? Ibi bintu bishoboka bite? Abandi bari. Abandi bari mu Ntabwo nama. Kandi w'umuyobozi, dore n'icyokere kirangije cyo ngubu. Ako se hanya nayo ndundira ko kitoza yinja kukugira. Abariza kuri fasha fasha. Asuza. Ariko simurambona. Wabanza ukareka abantu ko bari Wowe bukige. murambona. Ese ngo waki wa mwana. Wowe banza utuze. Urajya Utuze. gukina ingofero ngiye nayigusaba. Urumva? Ubu mbuze amafaranga yo Urashaka guhangana n'umuyobozi se? Urashaka guhangana n'umuyobozi wawe? Ariko mwe ushaka wacisha makeya. Byatabi nimwe bwo. Kuki nzarwana umuyobozi We n'undi ararwana? muntu araje si Ubwo se gute? nkaho wari wagiye Wowe none. uraza uvuga ngo umaze gucuruza urwangwa rwosha, wowe ntunywa ibiyobyabwenge. Ibiyobyabwenge wafashe mbinywera iwanyu se? Biragufasha. Wafatiye hehe? Hariya kwita ngo kwa ntuzi. Aya, ya. Yereka amafoto. Zana hano nyamwerekeshe. Wowe ugize gukererwa, ugize kuzana n'agasuzuguro, ubu ntabwo wagusuzugura hano bagenzi bawe. Basuhuza se ubu ngubu ntabwo Kuki utabasuhuza? Ntabwo muri twavuganye kuri kuri radiyo telefone. telefone, twavuganye. Kuri telefone, telefone Ese ni telefone Twavuganye zibereye? he? Niba mwavuganye yababwikira, nanjye nimumbwire ndumve. Ese uragishakira? Ese Ntabwo ibyo bintu- mwakibanga umuyobozi ngo Reka reka. Ibyo bintu Waje bijyanye kutugira inama, ntabwo waje kutwumvira amabanga yacu. Ubwo se inama iratangira ryari? Inama iratangiye kandi Umva muyobozi, itatangiye. tangiza inama mwatwitaye n'ubugira amasaha yagiye. Okay, inama igiye gutangira rero. Dore inama, ingingo igiye kwibandaho, murabyumva? Inama igiye kwibanda ku ngingo y'umutekano. Mbere na mbere, abanyerondo akazi kabo baragakora neza? Baragakora. Babaze. Ngende mbabaze. Ese ubundi ko numvise ngo iyi nama irarebana n'iby'urubyiruko, ibyo bintu biri kujyana n'urubyiruko? Urubyiruko ntirurara irondo. Reka reka. Reka reka. Urubyiruko ntirukeneye irondo. Waba. Noneho ndebera igishuhe nacyo kiraje, mana y'isi n'ijuru we! Ahubwo dore n'ubu twari twarabuze. Ye. Mbega mu cyaro ukuntu ari Iki hari ni igitera rwanyonga. Hano bize mu cyaro. Dore umuzungu wo muri Senegali, mana. Komera rata we, komera, umeze neza? Oya we, ntataho basi, komera rata, umeze Hanze neza? gute basuje wanjye? Turabona nuko mba nyine umurasta. Si wowe uri umuyobozi? Yararenze urundi. Abayobozi bo mu cyaro ni gutya musa. Mbega abayobozi bo mu cyaro! Ubu nawe uvuye mu mujyi rwose n'iyi kenshi n'agatelefone kayijunge gateze. Undi Uje guheza. ujya uvuga urabizi. Ikoti ryavuyemo ibirere, none ngo uje guheza kwe. Agakoti Inkweto gashyashya ndebe n'amakazi. Inkweto yambaye wajyana umutima bakandagiriye munsi y'umusambi. Rebera nawe sha. Mbega inzira Rebera mbi nawe nanyuzemo. urubyiruko rugiriwe none. Ese Mbega muyobozi, inzira Nimugira mbi abasigaye. nanyuzemo. Tangiza inama. Tangiza inama, tuganire. twitaye. Rero natangiza inama irimo itegera nk'iyi ngiyi. Ave ave. Ubundi wararezwe. Mu cyaro hasigaye harabaye habi pe, habaye habi Aho ngaho cyane. aho ngaho se hari imikino igenda ndi kumwe nawe. Mu cyaro habaye habi, ntabwo ari ukuntu haherukaga hameze. Rero nacyo rero. Wahavuye hari amatayi. Ntasigaye. None wahasanze amashuri. Uzi ko nahavuye abantu bicara hejuru Ubundi y'amayetaje? se ubwo wabaga he? Wabaga Ubu he? muri Senegal mwebwe murirwamo. Uzamvuye. Muri Senegal. Gusa I wari Dakar ni umunyamugi. hazi buri wese i Dakar. Aba bari igikongomani wazarenda yigendera. Ndahaza. Niko wazare ujya utangirira amatwiko ukabitwa ngo iki shaka. Banyita Icyo kintu dutererwa bivugaho ni wazarenda komeza, si wazarenda se ndakubeshye? Ntabwo ari wazarenda. Ni ngwiki? Banyita Nefu tere. Banyita ke. Manyo y'ihu. Ayayayayayay. Umuzungu wo muri Izina ry'abantu Senegal. ngo baturutse mu mijyi tujya twumva. Oya, abanza umbwire Wese bakwita ngwiki. bakwitana. Si telefone none ni ubuhe bwoko? Aka ngaka urakabura, aka ngaka bakita reba yo. Ngaho ni ibi ni bimwe njya numva ngo bakora mu birahure bakifotora, kandi Ibyo ngibyo ni iwanyu mu bikora. Ubu wafotora? Nagufotora. Ngaho fotora sha ndebe. Zana hano nkwereke. Reba we. Zana nkwereke, ubundi se Ese ubundi ibyo bakwita bintu byamugiyemo. Ngiye gufata Afata mwe ubwo iyo niyo nama mwatuzanye. Umuntu ugiye gufotora bamwita Fotora noneho, fotora sha. Reba muyobozi. Yereka ifoto turebe. Gajya didunganita. Watangije. Mabera ko nkujya yemeze. Ni uku nguku umeze. Icara hano inama. Ni uku nguku Wenda umeze. nagutumirizaho panda kari gupfuye. Umuyobozi ashobora kugira muri kumwana uko nguko, usibye ko ngo atari nandi ari. Ese ubundi Nawe uzoshaka gufotora noneho? Waretse nagufotora. Wabyibone, nabigusabye njyewe nipfa bazana muzi n'iki buriya njyewe ninapfa bazanaguza ifoto yo kwirangamuntu yawe. Ibyo bintu usanga uzi ko bibaho? Ntabwo byabaho. Aha tubyihore, inama rero turayitangiye, muri ready? Esa. Ubundi mbere sinari nayitangiye, nimumbwira twari tugeze kwanza. Komeza, si wowe wajya kutugira inama ubundi. Tube wari turabishaka. uri kuvuga iby'imitekano. Urubyiruko rukeneye umutekano, urumva? Dore hateye imvugo zivuga ngo barimo kubomorana. Bomorasiyo, bomorasiyo, bomorasiyo. Akabomorana kwa ngaha. Ngaho nyongera. Mwumvi uwo muyobozi we. Umuyobozi ayoboye iki? Ayoboye abantu, ntabwo arimo kuvuga ngo bomorasiyo, bomorasiyo ni iki? Wowe tuzagufungisha. Ariko si ubundi uriya wewe n'ahasigaye. Buri wowe sinzi ibintu burimo rineti nka 500, ingofero nk'igishuhe, isura nk'igikeri cyangwa foroze cyangwa. Ubu se ko ngufoto usanzwe ufite umutwe ungana gutya? Wowe ufite wose uramaze ungana Ikintu n'uwawe. cy'ikiyobozi gifite umutwe umeze uku nguku kiba? Tumenye ko arya ibihaza bya nyirankuru. Izo ni amavavanye, yumvira nta nubwo ngenda nzanagaruka no mu Ahubwo cyaro. nayisoze kuko yatangiye, natubwira intego y'iyo nama ubundi twitahe. Somera aha ngaha shani, wowe ntabwo ngiye wumva. Somera aha ngaha handitsemo, urabona handitsemo? Reka turebe. Reka murekeza kumanya uko ntabwo uzi gusoma. Ntabwo nzi gusoma. Okay, inama y'uyu munsi iragira iti isa oya tubyihorere, uyu munsi nta gitabo nkoresha kwanza. Ubundi ikintu cya mbere ngiye kubabaza ni ukubera iki urubyiruko rutaje mu nama kandi birureba? Biterwa n'umuyobozi. Ibyo ntibinatureba ariko. Ntabwo tuzi impamvu yabo. Nanjye iyo mbimenya ntabwo nari Ariko se kumanya ko wowe ubundi niwe nakubwiye ngo ukupe ugende uko rwaba uracyarunyurira, jewe wiza kumbwira ibintu numva. Niba nakubwiye ngo ibyo by'urwagwa byihorere, ziba aho ngaho, kandi ngewe nzagufungisha amambere. Ntabwo waneye mu murima wa banki nkagufata na nyina nakugirira Ariko mwe watari icyo inama cyane wabaye tukigera. ubu urumva jewe wavuga ngo nariye. Genda nitaye. Ngiye no kwitanga. Murakaza se Uyu ni umuyobozi. gende, dore irimo kumenyera ibyo murayiharwa, icara aho ngaho. Wamukubise. Murayihaye urwagwa rubisi, noneho genda kwiyamye mwongera no kumva upfutse. Garuka aho ngaho shaka, garuka aho ngaho. Urabura gutahiza inama ngo ngere ngo ngende. Inama irataye. Ariko natwe Ubwo rero ugenda twakwigendera bamubwire rwose, ngo niba nta gahunda banze mubwire ngo njyewe ntabwo nkeneye tuzatangaza banze nkeneye ibintu ibintu. nk'ibyo ngibyo kagenda kwiyamye. Ntabwo njye naguma mu nama Icara. Ntabwo naguma mu nama y'abantu nk'abo ngabo. Okay, cyane n'ubundi ntabwo nari nkeneye abantu nk'abo. N'ubundi inama yanjye ntabwo yari abantu. Nawe ndaje Ariko gutaha. natwe Ese ugomba gutanga inama. twitaye, ibyo bintu ni ibiki? Okay, ntaribi nyine, niba mwumva mudashaka kurema inama ntiyitaye. Twese kutavuga twebwe turitaye. Inama yanjye rero dore ikintu kigiye guheraho mbere na mbere. Hari ibintu by'urubyiruko byaje byo kuzamura impano, urumva? Impano. Impano. Wowe Ufite urayifite? izihe mpano? Njye mfite impano, mbereke se impano ufite. Mbereke impano ufite. Twereke. Bagiye kugaragaza impano. Impano tugiye kuzigaragaza, icara hanze inama ngusabe. Ubundi mbere na mbere ufite iyihe mpano? Njye mfite impano yo kuririmba. Yo kuba wakitwa Miss mubi ku isi? Oya. Igishuhe? Oya. Igitera ingurube maguge? Wapi. Ufite iyihe? Njye mfite impano nyinshi cyane, nta nubwo wanaziba utagira ngo ni nk'izo zawe zo kwambara ibintu by'ibijipo nk'ibi ngibi ngo uri umuntu w'umuyobozi. Okay, ibyo tubyihorere. Noneho impano yanjye dore ngiyirata nk'urubyiruko nyoboye. Ntabwo mwayoborwa n'umuyobozi utari isonga. Donc vraiment égal, ngiye kubanza mbatemo akaririmbo, namwe noneho mutere mushaka uko ngiye kubumvisha iyo nzajyana mu marushanwa, mwumve niba nzatsinda cyangwa ntazatsinda. Ariko mbere na mbere, ubundi tugiye gutera akaririmbo ka morale, twese nyine twishime, dususuruke, kugira ngo noneho urabyumva. Ubwo nugira ngo iki? Vuga nyine ibyo uvuga. Kugira ngo nyine namwe mubone experience yo kuzajyana mu marushanwa. Ego, twagiye kukaririmba, twagiye. Twagiye. Bomoresheni. Icara hasi, nta kintu nagusa. Ubundi uyu muntu yanyweye cyane. Iki ni icyayi ubu. Dore ubundi ukuntu gahunda zimeze, murumva? Gusazira. Turagiye. Ariko watumye inama y'urubyiruko ntabwo Na n'ubu ntabwo ari urakupa sha, na n'ubu ntabwo urakupa. Murimo guseka ibicubu. Twatangiye. Fasha iyi ntebe sha, fasha iyi ntebe, fasha nkwereke, fasha, ishyiraho hepfo, ishyiraho hepfo. Iyo uzi unyweye imiti ko uyu Imiti munsi se yageze umara wakugemuriye w'umuti wawe. yibagiye imiti. Tereka aho ngaho. Ikiri intebe yanjye kijyanye aho ubundi karuhande, nzana intebe hano sha. Ariko muyo. Twagiye, utangiye. Ese ubu ibyo bintu urimo ni ibi? Mbe kanyamanza keza, ko mbona wishimye, ko mutanyikiriza? Ntayo tuzi. Ntayo Ese muzi? ubwo ni indirimbo? Iyo ndirimbo mwayize mwirere muyigahe nahe? None ntabwo muyizi? Ako abantu b'urubyiruko ibyo Urubyiruko twigisha uturirimbo tw'abana kubera. Okay, sawa saba, muzimere nanjye nzimere. Niba mudakeneye ko mbayobora, muziyobore. Na shitani arahari yabayobora, ariko shitani yakuyobora rwose. Nta kibazo, Yakuyobora niba ariko niba mwumva mudakeneye ko umuyobozi nkanjye nabayobora. Nawe shatani ni kukuvugira. Sawa sha, sawa. Iyi nama muyiremeshe nanjye, inama muyiremeshe. Ibi bintu ni ibiki we? Nanjye inama N'ubundi ni nshaka Satani urimo naremesha. uratuyobora. Nanjye nshaka naremesha inama. Ibyo si Genda nigendeye ubu ngubu.